ても止んでゆくにろなちゃんふらはまごろ止んでゆくにろイエスに上にひせも止んでゆくにろなちゃんふらはまごろイエスに上にひせもやめれゆうにろあなちゃんぐらはまほろやめれゆうにろおがみイエスおがみにぎたれひこめYesa, jambere yu njiro Kuko,
나의 가슴에 묻히라 가슴에 묻히 Gonza va ho yesari Jamere yubudiro Kuko na wena zame mukira Azame rubudiro Ah, gonza va ho yesari Jamere yubudiro Na wena zame mukira
Mana watugire neza natwe ntago tuzashema kugushima. Tuguhaye icyubahiro cyose Yesu uri Imana yacu umwami mwiza wagutegereza bose. Turabivugisha akanwa kacu ariko imitima yacu reka irusheho kubihamya. Uri mwiza ugira neza akira amashyi abana bawe mwami. Abo wagiriye neza reka tugushime. Abo wagiriye neza reka tuguhimbaze. Ni wowe mahoro yacu mwami. Natwe ntabwo tuzigera tuvahuri Yesu. Icyubahiro ni icyawe urera mwami. Ishimwe ni ryawe. Izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Abo Yesu yagiriye neza haleluya. Abari mu bwisho bw'isuma byose haleluya. Abatazigera bavaho Yesu ari haleluya. Imana ishimwe cyane. Amina. Abaririmbyi bacu Imana ibahe umugisha mukomere amashyi rwose. Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza kubwo kutuyobora neza muri uyu mwanya. Imana ihabwe icyubahiro. Baririmba indirimbo yo mu gitabo kira gitero cyanyuma dusubiyemo kenshi ngo ntabwo nzigera aho Yesu mvaho Yesu ari cyane ko ari w'imbere bwihisha. Imana ishimwe. Nahise nibuka ko nigeze kugwa hari abantu betri batabizi nigeze gukizwa ndagwa vrema umuntu w'umugabo ndagwa pe nakijwe nonankatrishira ndaje ngwa nonanset sinagwa n'icyumweru cyangwa iminsi ngo imyaka irindwi byarambabaje. Nahise mva muri comfort of it aho Yesu yaramboshye cyangwa se yarangiriye neza asa nk'aho ankavarinze rwose ndagenda satani basarambona angira imbwa angira rubebe ingegera umeze nabi cyane ndapfa ndapfapfana aranyiba koko bya bindi bita kwiba ubwo buhamya nza buba ariko Imana ishimwe haleluya. Hari umugabo utajya yibagirwa hari umugabo utarura Imana ishimwe cyane. Demir Katre nyuma yaho angirira neza nisaga kasabonita kubwa imbabazi z'Imana ngo mu maboko y'ababyeyi beza batwigisha gusenga turi mu minsi 40 Imana ihabwe icyubahiro. Ubwo wumva nari nagushijwe n'iki n'ibintu bya fake vrema bya fake nari nagushijwe n'ikira. Umunsi umwe hari umwigisha wigeze kutwigisha hano twabaga ari ratubwira ati arigisha ageze hagati avugamo ikintu kimwe aravuga ngo abantu bazajya mu ijuru bose Imana irabazi ni ukuvuga ngo ushobora kuba urimo cyangwa utarimo ariko noneho icyo kintu uwo munsi sinayise ngo ahubwo nyuma y'imyaka ibiri nonanset mvuye aho narindi twasenganaga hari abantu babibereye hano ariko bota umuriro. Ni byiza ko twinjira mu makarase mu izina rya Yesu. Imana ishimwe cyane kugira ngo urusheho no kugira guhamya muri wowe no guhagarara mu gihe gikomeye. Ngeze mu yindi famiye itarasengaga banywa kabyeri banywa ibintu byose bakora byose ndavuga nti ku wundi wa mugari ko Yesu abazi ubu ngubu njyewe buriya niba nzajya yaranze tu ndagwa ngo imyaka irindwi iyo myaka yambereye mibe rwose. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro yaradutaruye. Imana ihabwe icyubahiro kubwo umubyeyi wacu udutoza gusenga udutoza ijambo uyu munsi wa none ntago nzagwa sinzavaho Yesu ari. Imana ihabwe icyubahiro haleluya. Rwose dushikame mu mwami. Imana ishimwe cyane. Uwo mu izina ry'itorero mu izina ry'umushumba mukuru mpawe opportunity yo kwakira umubyeyi wacu twese duhagurutse muramfasha turakira dadi tumuha amashini mpon twakira ijambo Imana imuhaye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Kadukore kakazi kacu neza duhoberane tuboneraho abari kure begere hafi bashoboye Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Sindabumva neza nshakubumva neza. Amen. Tubutse Imana ishimwe cyane. Mirongo irindwi irimo ariko naho Imana ishimwe cyane. Inani na gatanu harabura cumi n'itanu. Imana ishimwe cyane. Icyenda n'icyenda ku ijana harabura kangahe? Good. Imana ishimwe cyane.
Murakoze, thank you. Ijana gatanu ku ijana. Narengejeho. Ku cyumweru twatangiye service cyangwa se urutonde rw'inyigisho ruvuga ku kintu cyitwa isoko y'ubwibone hano mwese. Navuze muri kira kindi cyumweru yuko ubwibone bwatangiye hehe mwijuru. Umwanzi w'ubugingo bwacu ariwe Satani yitwaga Lucifer cyangwa marayika w'umucyo yari afite ubwiza buhebuje akikijwe n'amabuye y'agaciro ndetse yari umukerubi ukomeye cyane. Ubwiza bwe n'ubugenza bwe cyangwa commerce business ye n'ubwiza bwe buhebuje butuma umutima ugira gute wishyira hejuru. Aramanuka afite umujinya mwinshi kuko afite iminsi mikeya agerageza twebwe nge nawe kutubuza ijuru. Ariko noneho ageze mu isi akoresha uburyo bubiri, Eva kudukanga nk'intare ayitontoma ishaka wiconcomera cyangwa akatureshya atwoshya seduction. Abanyarwanda baca umugani ngo unanira uguhana ariko ntunanira ukoshya, kuko seduction is more powerful than even a confrontation. Hari igihe abantu uragahangane n'umuntu muhangana amaso ku yandi aho guhangana n'umuntu usa n'umeze neza akurya wa mugani akurya nk'imbeba akurya agushima aguseta ibirenge. Rero ku cyumwe navuze ko hari ibintu bine muri twebwe bitera ubwibone. Kimwe cyo navuze ko ari ubutunzi cyangwa ikintu dufite ibyo dufite. Ikindi cya kabiri banyibutsa ubwenge cyangwa wisdom cyangwa ubuhanga cyangwa iki. Buriya Imana hari abantu iha impano y'ubwenge bagatekereza bagasobanukirwa. Ibyo ngibyo aho gusubiza icyubahiro ku Mana bikaba intandaro bo ubwabo kwishyira hejuru. Ikindi cya gatatu ya imbaraga, ubutware, ubushobozi ndetse babyita gutya ya kuba intwari. Icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane kuko kiguhesha icyubahiro bikakurenga mu mutwe ugasa naho wibagiye Uwiteka ugashima wowe aho gushima umwami ukanabyimba ugasa n'uwagiyemo wambwa n'urufuro cyangwa se umusemburo. Icya kane ubwiza cyangwa kwamamara cyangwa fame mu cyongereza cyangwa celebrity mu gifaransa. Fame ni ikintu gikomeye cyane gitera umutwe kuzamuka. Uyu munsi ndatangira series y'ubwibone bushingiye ku butunzi no ku bintu dufite cyangwa twagira no ku cyumweru. Rero iri yandi windi wiki tuzakora ikindi gice kirebana n'ubwenge cyangwa simwe muri ibindi points zisigaye muri croisade turebe ko twakombina bibiri cyangwa se kimwe uko dushoboye. Rero tugende mu byanditswe tujye mu gice zacu z'uyu munsi. Nta ucyeza abami babiri kuko yakwanga umwe akagira ate agakunda undi cyangwa yaguma kuri umwe igikurikira agasuzugura. Murumva ko ijambo kuguma bisobanuye kubaha cyangwa kuzamura agasuzugura undi. Ntimubasha gukorera Imana undi bamugereranyije ninde ubutunzi. So murumva ko somehow nta buryo waba ukurikiye ubutunzi, ufashe ku butunzi, ukunze ubutunzi, uharanira ubutunzi, wemera ubutunzi, wimitse ubutunzi ngo on the same time wimike Imana, wimike Uhoraho, kuko kimwe ni nk'abami babiri bashyize hamwe. Rero ntibishoboka, ugomba kuba hari umwe usumbishe undi. It's impossible.
Muyani magambo ama ubutunzi buri demanding burasaba byinshi burasaba cyane nguko Imana isaba cyane nta buryo wabakunda 98% ugomba kubakunda ijana ku ijana noneho rero ukugenda ukunda umwe ijana ku ijana ni kugomba kugenda usuzugura undi muyandi magambo more you love God more you bow down before him more you pursue the Lord ukugenda ushaka Imana wiyegurayo ni kugenda usuzugura ubutunzi nanone ukugenda wiyegura ubutunzi aribwo ushakana umwete aribwo urota nanone kugenda usuzugura Imana abo bami babiri ntabwo bicara mu ntebe zingana cyangwa ntibicarana umwe yimura undi rero ubwibone si ikintu ukwimura Imana ugashyiraho ikindi kintu icyo twita idolatry cyangwa gusenga ibigirwa ma unfortunately kikintu kirakomeye ariko abandi bakemera isi bimitse amafaranga narebye ka WhatsApp mu kanya bagaragaza World Economic Neighbor Forum bagaragaza inama yabaye bagaza perezida wacu ari hamwe na Trump muka WhatsApp ba twereje I look at that ariko nareba iyo ba perezida bahuye bombi nta uvuga ngo perezida y'igihugu gitunze yakire perezida y'igihugu gikenye bose bite na perezida ariko mbyukuri mu myitwarire myifatire umwe ahunda amabwiriza acingiye kuki kubutunze kubushoboze ku mikoro none bibiri gatobora nta wakeza bombi babiri if somebody is after money nje nkuza amafaranga ntabwo nabaragira nabacuruza nkurikiye ibintu sinabaragira uko bikwiriye nababonamo inyungu ariko nshatse Imana nababonamo imitima y'agaciro maso y'Imana rero ni choice rwose ni choice ikintu kirakomeye ariko ndakundi nakivuga kugwa ku muntu wasuzuguye amafaranga asuzugura ibintu asuzugura imyambaro asuzugura amahera kugira ngo abone uburyo yakubaha ishuhoraho icyo ni igitangaza mu isi ariko abarokore bareke kubaye gutyo erega buriya ndabwo twemeye ibyoroshye twemeye by'ukuri ntabwo twahisemo ibyoroshye no at all twahisemo ibisanzwe twahisemo bidasanzwe gusa dufite ushobozo kandi dufitemo izindi nyungu zikomeye z'ubwami bw'Imana kurusha next tanzwe kindi ariko muzabona ishyano mwa batunzi none se ukavuga Imana irashaka abakene gusa question mark kukivuga ngo muzabona ishyano mwa batunzi yari magambo kuko mumaze kugubwa neza so kuba mwanyurwa byatuma mutagishaka ibindi kandi hari ibindi byiza mutarageramo ubutunzi bugwa impression bugwa igitekerezo ko wagezeyo uratura nyine hari umugabo hanga muri Kigali mu myaka yashize yahamagaye abantu akora iminsi mikuru ngo yarenze miliyari cyangwa se yarenze biliyoni imwe mu mafaranga akoresha umunsi mukuru cyane abwira inshuti njye murebanga miliyari ndayigunze mbese record ndayikunguze mu Rwanda harimo abantu 1,500,000 bafite amafaranga arenze miliyari imwe statistic wise muri Amerika harimo abamiliyoneri barenga 3,000,000 gutyo miliyoneri muri Japani harimo abo abandi benshi but amafaranga ubutunzi n'ibintu bigwa impression ko wakomeye cyane uradamarara ukumva ni sava iriya damararaje ikakubuza kumenya ko ubwo butunzi bufite amababa bwaguruka kandi ikindi cya kabiri ntabwo ukontrola byose hari umudamu mu mujyi mu gihugu kimwe hafanga ndahavuga nta kibazo mu mujyi wa Goma yari akomeye umudamu mu metisi kazi uhambaye cyane hafite amashuri amabutike nk'arindwi gutyo maze akandagira abantu ku mutwe kugera ku birenge umudamu kasha amahamba version hanyuma ejo bundi voluka iraza wagira ngo baritumye
irasukura byose butike shuri iroza ngo vi mu minota nka 30 gutyo usanga byose ari amabuye ndavuga kweri kabisa utatinya imana yatinya voluka kandi atinya voluka yamenya ko ifite nyirayo simple simple that kinsha sara makarti amwe bita mbinza mbinza na ahantu hasa nyarutarama hakomeye cyane nta hakomeye mu makarti ahenda ariko muri yo karti hafi yayo niho hari oro erosion ya mbere muri erosion isuri isubete isuri isuri muri Kinshasa rero ara abantu babyutse rimwe bagasanga parcelle yagi apana inzu ikibanza cyagiye umwuzure apana umwuzure isuri rirya urabona ahantu hari umusenyi hari noneho basanga free ikibanza n'inzu na fondation ikibambasi cyagi ahagara gutya yambaye pinjama sinzi ko yari yavuyemo gutya yambaye pinjama nta nzu nta n'ikibanza nta na jardin ibintu dufasheho cyane ntibikomeye ariko muzabona ishyano mwa batunzi mwe kuko mumaze kugubwa neza mumaze kusasa amaguru kandi mwanuke kuba maso kubera ntimurageraho mwakageze next akanaga kuru muzi ko uyu musore uyu mugabo yari amezi afite ibintu bitatu cyambere yari umusore mu ndebe babaze ubusore ni ubutunzi yes or no ko mutansubiza ko muvugira aze nka muri abasaza abishimye ubusore bavuga ngo yes ubusore no butunze umusore agira gutya akugute gofari banure hasi nk'umusore apana abasaza babireke kuko byabahitana agira rya ngo umanura umusore avuga ngo yes ya abakecuru n'abasaza bitonde ibyo ntabwo ari ibyanyu uwo musore yari umusore yari umutunzi ko yari umusore number 2 yari umutware so ntabwo yari afite gusa imbaraga za natural yari afite na position yaratunze amagara meza umusore yongeraho n'ikindi atungana na position yari umutware number 3 yarafite nibindi yari 3 yari trish yari umutunzi gatatu yari umusore ubusore no ubutunzi 2 yari afite position cyangwa ikibanza gikomeye no ubutunzi number 3 yarafite nibindi which makes him 3 times rich. Rero ajya kwibarisha Yesu. Dore ko bajya bibarisha. Ajya kwibarisha Yesu aramubaza, "Yesu, ngire nde kugira ngo ndage ubugingo buhoraho?" Yesu nawe ntajya ajya kure aramubaza, "Uza amategeko. Kunda Imana yawe, kunda mugenzi wawe." Arasubiza, "Mwami, ayo yose. Narayakose." Undi ati, "Sawa." Aramubwira rero Yesu abyumvise aramubwira ati noneho nyuma yo gukora bya bindi wambeshye kuko nabye noneho ushigaje kimwe ibyo ufite byose ubigure uhe abakene ubigure ntubishye kuri carte de credit cyangwa carte de debit ubigure ugire ute uhe abakene narigeze nibwo uzagira ubutunzi hehe mwijuru uhereko uze unkurike bene magambo genda wikeneshe numara gukena just come yari challenge ikomeye cyane bakubyara na gatatu aravuga ngo 23 next sha abyumvise agira gahinda kenshi virigiri ibikurikira ntabwo mbivuge ndashaka kubyo mbisoma so cyane haje kabiri ni ibindi bibiri yagize cyane kimwe cyari cyane ni iki katewe ko mutavuga cyane se icyatumye agahinda cye kaba kenshi cyari iki genze banje ndabaza
yatunga gace yari kugira gahinda kenshi mwene magambo agahinda kari proportionnel kugira proportionnel proportionnel ya agahinda ke kajyanye na yes ubutunzi ka treve bwate agahinda ka treve ubukene 20 butera abyumvise agira agahinda kenshi mwene magambo yakoze ibi bararumva aransa uyu wa muhungu wa Maria aranyije neza neza muhungu wa Maria aramaze arambona ngewe njya gutanga ibyanjye nimara gukena zero njene mukurikiye gutya kakiyorewere tu ibi ntabwo mubyumva mwebwe ko muri abana beza ngewe ndi umunyacyangugu kamembe hafi ya Bukavu ndi umu enterekoki muri za 52 bajya bavuga ngo enterekome de Kinyaga rero mu Kinyaga bavuka bacuruza nta wiga economy uvuka wiga masters kuko amaraso arimo masters already nge rero navutse mbona papa acuruza muto yagura impindu byose na tunambuka hakurya twambutse papa yambukanye sinza we nkayiva imwe hafi mu mugi twadufite nka mu mugi iyo bita inyarukemba hafi inyaweri inyawera hari ya Bukavu twambutse 59 urumva intambara turi impunzi so rero I grew up knowing business I know business hanyuma rero ngira ibyago bitagatifu ndakizwa ngizwa ndi mu mwaka wa nyuma wa university ndangije ingenura ndi undandika igitabo mbese ngiye ku mashuri ngiye kuyamesa ngizwa ndagasore kamaze kwambara ceinture noire ya karate deuxième dan ya Shotokan ko mu mujyi wa Kinshasa gashushye katazi dini katazi misa gashushye kazo dukobwa na kukudendo na rock and roll gashushye apana ubupagani gusa b'ubujanje buri rimi ndirimbo zo mu gitabo gashushye ndabivuze masasu maze ndakizwa ibyago rero byanguye no kwemera kuza abapastori nibyo byago bitagatifu kuko nibonagamo potential yo gushaka amafaranga ngahabasore bataragira akazi nkabakarisa nabandi bagishomere hangaha nkabaha amafaranga abo bana bakirwa bakajya Nyagatare bakajya kuvuga ubutumwa bakagenda ngiyewe masasu nkaba milliardaire ariko chargé de soutenir les pauvres qui ont des ailes ngewe nkajya nshaka amafaranga ko mfite gift amafaranga nkayashaka igiceri nkajya mbohereza we wenda wese ariko ngewe ibyo gukora akazi k'Imana katazankenesha uzi gutungwa gutya n'umutima mwiza w'abantu nka uri ikimuga maze Imana ikambwira wowe wenda gushaka naraguhamaga nkabwira urashaka nde ngewe urashaka amasasu ndagije Imana Yoshua uzatinda uzashaka abandi icya mbere narakijijwe yego ndabizi amaraso Yesu yaranyogeje mfite amahoro masasu mu mutima ndi bien ariko kameme ntabwo nzaba haleluya siri sahani hari umukobwa wanteye ikibazo njya kumusura arantuka kandi uwo mukobwa yavuye kuri Goma ari umukobwa utazi umujyi ageze Kinshasa baramwogosha gutya universite kumubatiza maze nanjye bakiranjya kumwogosha ndamusohora mwereke umujyi mwisho ko bakina rock titi na krikakrikakra ndamwereka maze kumwereka mwereke umujyi maze gukizwa ngiye kumusura arambwira masa ambwa mu Kiswahili unanipatisha haya sana unanipatisha haya mwene magambo unteye isoni cyane ndetse mbigeze ne mutusawe kabisa anokoka ibiti bashenzi rero ngo ni ikintu mbese unokoka vraiment umwana w'umuntu nka Ephros go valeria kasa valeria vraiment wowe nimba ari ubukene wadufite tugakora cotisation muri famille tukagira icyo tugukuraho unatupatisha haya arambwira njyewe nari nzi kuzandongora ariko ubu ngubu nubwo wakugereka winga sinakwemera niko yambwiye di nubwo wangereka winga arambwira ngo impamvu ni abarokore doko mugeze ugira gutya akarangara harere agashira isahani ku meza ngo ibiryo biraza kumanuka gutya bigweho ariko yaranyangije kwiri hanyuma rero namureba
uwo mukobwa rero amaze kumbwira gutyo ndavuga nanjye ko kuzi ko ari byo ubuse nzaba temple nzaba kabisa ubutunzi cyane ariko nikubwira uyu munsi nubwo banzirika ku ndege ku ipine aka kazi sinakareka nageze aho bikwiriye akazi sinakareka and believe me kindi gikomeye cyane nshaka kubasangiza namwe imana yabaje kumvana mu nyota y'ibintu kugira ngo izabimpe bitamfasheho masasu cyake nyobora iyi church resolution church yose amatoro 80 mu Rwanda yegeranyije hamwe budget yayo ni miliyari 3.5 ayo mafaranga nubwo atazira cyarimwe yafiteho ubutware ariko urabona ko niriya modoka ntwara yitwa yange bampaye yanditse ku izina ry'itorero uzi impamvu ibintu ntago bimfataho kuko namunye ibindi bintu yo wamenye ibindi bintu bikomeye ntago ufata kubyo kubyoroshye yo wasogongeye zahabu ntago ufata kuri feza yo wamenye riches zikomeye yo wasogongeye ubumana ntago ufata ubumuntu yo wari ibi yo nwe amazi meza ntago ushaka ibiroha yo madame wanje yes nibyo mwayihamashi rwose it's possible boss imana yangiriye neza cyane inyima ibintu mbinyotewe irabinyima pe ndabishaka irabinyima imba kurongora umugore ndafite uko namugenza mwambi kumwenda umwe imyaka ine amera nabi mureba ari mwiza murabizi ko ari mwiza ntimubizi se ntimubizi namwe mubizi murongora mureba di andeba nanjye turebana mucumbikira gutyo mubika atafite icyo yambara agateka ibishyimbo bigashira akongezamo amazi menshi kugira ngo nibura basi bipfe kuse n'isupu itubutse agenda muri bisi itwa transamu ya karto hamanitse gutya afite inda y'amezi 8 n'abayimbwa abandi bagore babandu bazima bakajya muri taxi tugatana n'amaguru nkajya kumucurangira gutya gitari kugira ngo afe gusinzira niho nigiye gitari kugira ngo mboze amarira arabinyima uwiteka arabinyima ibintu maze ndamubwira bakajya bambaza kuki utaramuvaho nanjye nkibaza harya kuki ntaramuvaho uzi ko hari iminsi wibaza impamvu utaragwa kabaza satana kambwira sumwake tule mungu nanjye nkavuga nubwo atarampa ariko kameme hari ibintu yampinduyemo akambwira bihese ibiri beshya beshya bidafatika uravuga ngo haleluya imbabazi z'ibyaha amahoro amahoro se barayarya amahoro hari urya amahoro akeneye ibitu tafutala ntabwo nzibagira njya ababwira rimwe umugabo aranterefa arambwira ngo masasa tu peux passer à mon bureau ushobora kuza ku biro byanjye ndavuga yandaje tubonane arambwira tumeze nabi mu kazi ndashaka ikiganza kugira ngo imana iduhe umugisha turafatana gutya arapfukama imbere ya biro ye namusengera maze kugenda andumaho shoferi butaracya mu gitondo arambwira ngo banzane vuba ku biro afite icyambwira ngezeyo arambwira tuzi icyaraye kibaye ndisinkize nyuma yo gusenga kwawe nungutse amadorari 40,000 icyarimwe gutya kandi ntabwo nakoze nahuje ugurisha n'ugura mbahuza gutya gusa hanyuma 40 maze aranyicaza arayabara ndeba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 $1,000 $2,000 $3,000 $4,000 $5,000 20, 25, 35, 37, 40 uko abari navuga nibura ndatana nibura 1,000 basi nanjye nibura arayabara di mureba di uzi ko natashye n'amaguru 5 n'amaguru hao na shoferi ntabwo yancyuye maze nge namuvuma mu ntanguru iyi mbwa inyereka amafaranga iyi mbwa ndagenda nyivuma imana mbwira urarakaye ndi cyane urakajwa n'iki anyereke amafaranga
aniache tu hivi naenda, arambwira none se nayawe. Arambwira ahubwo nshimira ko nishi amasengesho yawe. Ibindi bireki. Ibyabandi n'ibyabandi. Just praise me because I answered your prayer. Ndavuga mana kamwe nanjye ndi umuntu kamwe. Ndasengera umuntu karanta anazipata basi yata yamanga desa. Cyangwa sabas. Natashye n'amaguru. Nari byo kubwira aho navuye n'amaguru. Ndagenda ariko mu nzira mu ntanguro ngenda muvuma. Hiriya mbwa yanyereka nta droit de layer. Hanyuma nambwira sayawe shimira ko nago. Na. Ibintu icyo ubona kimaze abantu n'ibintu. Umuhungu arongora umukobwa abari ibintu. Umukobwa yemera umuhungu abari ibintu. Abantu batanga akazi babari ibintu. Ibintu. Ibyaha byinshi biri mu barokore ni ukudutanga icya cumi ibintu. Ubona ibintu. Abantu bashyira abantu mu gaciro kubera ibintu. Umwana muto w'umuhererezi ahinduka mukuru mu muryango kubera ibintu. Yatunze yubatse inzu ikomeye bamuha ijambo mbere ya mukuru we kubera ibintu. Kandi mukuru wari aho ngaho ariyo mukuru bakakwima ijambo. Ibintu amafaranga. Ibintu. Umuhungu akunda umukobwa bakagukubita indobo atari uko usa nabi cyangwa utatekereza. Indobo wizize kubera nta bintu ufite. Nta bintu. Nababwiye umukobwa wambwiye arambwira aposto nawe birebe. Uriya muntu arabona njyewe ndi nimero ye wagira ngo ni inkweto. Aravuga no urabona arambwira. Ntabwo azi ko umusatsi wanjye uko bawutunganije izibaho nambaye kujya ku rukweto nambaye babigurishe byagura se na nyina n'umuryango wabo wose. Wumva umusatsi ugura se na nyina n'abandi bose. So this is how ibintu bihesha abantu ubusazi no mu mutwe. Gutungana ibyiza ariko kubifataho ni ubupfu. And this is how nababwiye ku cyumweru abapastori barwana hanze aha ngaha badutukisha muri ministre urebye imanza zabo si ibintu n'ibintu. Ntabwo bapfa doctrine, ntibapfa ko Yesu atazutse, ntibapfa trinite, bapfa ibintu. Ntibapfa ko ntabwo bapfa imbabazi, ntibapfa abemera abagore n'abemera abatabemera ko bakwigisha, bapfa ibintu. Bapfa abazungu baje bagafasha umwe bakima undi. Bapfa mission, bapfa ibintu. Ibintu. Nabwiye Imana nubona inyota y'ibintu irafashe sinzarokoka. I better go in the world ngakoresha impano y'abanyakinyaga aho kugira ngo nze mu nzu yawe, nze mu nzu yawe mparanire ibintu. Ibintu niyo mpamvu ubona abantu benshi baduhunga kubera n'inda nayo iri mu bintu. Uvuga jene akijima kubera ashaka kurya ibintu kumiramira ibintu damaje bavazi kwambara ukabona abagore baricaye babiri bakamara amasaha cumi bavuga iki ibintu biju tilo ingohe kire amaso agezweho amavi anyorotse tretema y'amano ibintu gusa bajya kuvuga Yesu bagasinzira bavuga ngo harya dusenge kidogo. Kandi ubwo amaze amasaha abiri avuga ibintu bavuga ngo tuvuge Yesu akagona. Uzi impamvu? Ari mu bintu kuruta Imana. Abantu bagapangana kubera ibintu bagahabwa intebe ukaza urakana. Ndabivuga mu kanya. Zamura sha zamura rekeraho zamura. Yesu amwitegereje aramubwira ati rega biruhije ko abatunzi binjira mu bwami bw'Imana kubera bakoze ku bintu. 26 komeza abyumvise bati ubwo bimeze bityo ninde ushobora gukizwa bagira n'ikibazo cya salvation. 26 aramusubiza ati ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. 28 Petero aramubwira ati dore twebwe vie twakoze kalikire twasize byacu turagukurikira sasa tuzava mu zero
tuzavira mwaho vyese twambiye mara mwa secret ba tu livrer secret yarafite impungenge muzee peter nanye nayigira aramubwira arababwira ati ndababwira ukuri yuko ari nta muntu wasize inzu ibintu ye cyangwa umugore we biri abo si ibintu cyangwa ababyeyi be cyangwa zamura 30 utazongerwa ibirutaho cyane buri muri iki gihe no mu gihe kizaza gahabwa numva iryo jambo numve cyane next bene data kwizera kwanyu mwizera umwami wacu Yesu Kristo w'icyubahiro ndikube uko kurobanura abantu ki numva ijambo kubutoni ni hagira umuntu uza mu iteraniro ryanyu yambaye impeta y'izahabu dore ko asigaye yambara n'ikinini cyane n'imyenda muvugize izina rikurikira ko mutabivuga ngo numve ubwo imezite abazi kwambara yakataraboneka ubwo imezite abajya mu mujyi batubwire imyenda kataraboneka ubwo bagire ide kidogo ngo nifite amababa n'amapine na moteri ni agira umuntu uza mu iteraniro ryanyu yambaye impeta n'izahabu n'imyenda yakataraboneka akinjirana n'umukene wambaye ubushwambagara dore ko badatandukana namwe mukita ku wambaye imyenda yakataraboneka mukamubwira muti mwicare aheza ebana kapa bana naho wa mukene mukamubwira muti weho ntunicare Ah, sabe, vraiment. Ni bora basi ndicara horeje. When no kwicara barabimbujije. Namwe mukita uwambaye imyenda yakataraboneka mukamubwira muti. Cyare. Protocole y'umunsi baragowe. Aho mukene mukamubwira muti weho no kwicara ntiwicare hagarara hariye iriya ntabwo ari na hafi kure njangwe we cyangwa nuhitamo wicare munsi y'agatebe k'ibirenge byanyu shwazi cyagura cyaguha pale swate kugira gute ageze ate ahagaze vuga se numva cyangwa agira ate ariko intebe yo mbese iyo mugenje mutyo ntimuba mwirobanuye mukaba bacamaza batekereza ibidakwiriye 5 nimwumve bene data bakundwa mbese imana ntiyatoranyije abakene b'isi ngo babe aribo baba iki abatunzi mu byo kwizera baragwe ubwami yasezeranije abayikunda buretse 5 nimwumve bene data bakundwa mbese imana ntiyatoranije abakene b'isi b'iby'isi ngo babe aribo baba batunze mu byo kwizera baragwe n'ubwami bwasezeranijwe iyo bavuga iki kintu umurongo njya nseka cyane ntimuzi isitwari yanjye se yafurunguye iki ingore ibara rihe jone umuhondo sindabisubiramo furungu gutya yari sani ngiye gusengera kwa bose noneho nkibaze se kuki imana kuki abarokore benshi abunzi ba kera bari abakene uzi impamvu mbese imana ntiyatoranije abakene b'iby'iyi si ngo babe aribo baba batunzi mu byo kwizera noneho bazaraga ubwami umwanzi amaze kumproposa inshuro nyinshi ndi kumwirukana mu bantu akambwira amasaha
wandekeye uyu mwana mukanya gato yankagutungisha nkaguha amasaha ushaka izindi modoka ndushaka nani nkaguha ibintu masaha ibintu hanyuma arongera nkaguha gukurura abantu bakaza benshi arongera nkagukurura abatunzi abatunzi bakaza amasaha abatunzi benshi bakaza mu isegonda imwe kubaka tempo trois gutyo bakaza benshi cyane ndabubaza bataraza benshi abangi bazabatunze cyane iki kintu ndimucyumva neza umwanzi ntabwo ya shaka ko mwebwe abakiranutsi muzatungishwa n'Imana arashaka ko azanabo batazakiranuka abaza n'ubutunzi bwa ko ntibuzubaka ubwami bw'Imana nanjye ngashaka ko mwebwe mubaze gutunga iby'Imana noneho muzatunge ibyi mubanze kutunganira Imana ko Imana ntabwo itungisha bitatunganije nimara kubatunganya izabatungisha mudafite aho mubishyira ariko none umutima wanyu utamuhemukira za make sense muhise mwiki gutunga mukazatungana gutunga mukazatunganirwa maybe mukazatunganywa cyangwa gutunganywa mukazatunga muhishe mwiki ntibuvuge mumbeshya kuko hano tubeshyana mundebe mumbwire murashaka ikibanza mubanze iki lare kwiye mbele kisha mutasantifia nyuma au sanctification mbele lare ke nyuma semina bauliza ba ntimuranyemera neza ndabaza murifuza ku Imana mbere kwibaha ibintu amazu nibikomeye ibindi bizatuka murifuza ko ibanza ibahe hanyuma ibindi muzabivugane nyuma cyangwa ibanze batunganye nuko byatinda izabatungishe nyuma mwatunganye ibintu rwose nubivuga nimvuga amene biraba urabizi ko ngewe ntabwo nyamanura ntitira cyangwa mpfumirije ndabivuga amene ndabaza mu ndebe murashaka gutunganywa mbere muzatunge nyuma cyangwa murabaza gutunga muzatunganywa nyuma zamuri kiganza cy'iburyo ntuvuge gutyo hasi kivuze ngo urashaka gutunganywa mbere uzatungishwe nyuma nibyo kimanikejuru kuko ngiye kuvuga amen murashaka gutunganywa mbere muzatunge nyuma vuga cyane nanjye ngavuga ngo amen simple ndabirangije masasu dore ko ndatinda nimwumve bene data bakunga mbese Imana ntiyatoranije abakene b'iby'isi ngo abe ari bo baba batunze mu byo kwizera baraga ubwami yasezeranije abayikunda next ariko dore mwebweho mwasuzuguye umukene mbese ye abatunze sibo babatwaza igitugu bakabakurubana mu nkiko la patine sibo batuka rya zina ryiza iri jambo ntabwo murizi mwebwe ukabona umupagani ufite amafaranga ariko arabwira umurokore w'umugore we bagapfubyiwe navanye mu bukene iwanyu mudafite icyo murya maze kukondora ugeza ahangaha urafyotora kandi ugarabwira umugore we w'isezerano just because of money gapfubye natoraguye hariya biryogu udafite aho uzaba ndakondora ndakuhagira kugira umudamu siko ugenda mu modoka none urafyotora ndaguta hanze nzana abakobwa baziba bari hanze anga abwira gutyo akamwongera none se papa genio Imana si dutungisha funga kinyambesiri mwana uwo Yesu wanyu na ari he igifaranga ni Yesu niwe wakubatse niwe wakubakiye Yesu niwe Yesu agatuka Yesu abitwaje ko atunze atuka umugore we w'umurokore ko yumva ko
nta gitangaza ibi mbabwira ni ukuri ntago mbihimba abagabo basuzugura abagore babo babarokora akamuryamisha hasi yagiye gusenga akamukingirana akamutuka ibitutsi byose nta mutuke gusa wenyine akamutukana n'Imana ye aho rero niho hakomeye cyane ese abatunze si batuka rya zina ryiza niri yarinde twite izina ryiza niri hese rinde si muri vuge munane nyamara niba musohoza amategeko n'umwami wacu byanditswe ngo mukunde ugenzi wawe kuko wikunda muba mukoze neza cyenda ariko niba murobanura abantu ku butoni bamukoze icyaha mutsinzwe n'amategeko yuko mwacumuyeho next wihanangirize bahe bivuge kabiri wagirute wihanangirize when we speak to them louder and powerfully wihanangirize abatunzi bo mu by'iki gihe kugira ngo be ntimuravuga neza be sindabyumva kugira ngo be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa mu magambo buraguruka buragucika ureba ahubwo biringira Imana iduha byose shakati itimana ngo tubinezererwe shalambra katalamba kandi bakora ibyiza kandi babe abatunzi ko ndabumva ku mirimo myiza babe ikindi vuga cyane bisobanuye iki ubutunzi bundi bwakamaze kibiri abavuze nibihe icyo byakamaze subize nyuma kidogo subize nyuma 17 umva aho ya 18 kandi ubutunzi buduheje kugira ngo turusheho gukora ibyiza twatunze ku mirimo myiza tube abanya bundu dukunde gutanga 19 bibikira ubutunzi bazala mayele bawe na hekima bwana bibikira ubutunzi buzaba urufatiro rwiza ryari mu gihe kizaza kugira ngo babone uko basingira vuga cyane mu yandi magambo hari ubutari ko mutavuga hari ubugingo butari nyakuri hari ubwa fu reka next tujye ku mapoint ya igice cya mbere ni iki ubwibone ni ukwimura Imana cyangwa se kwivana mu ntebe cyangwa ukimura uyihagarariye mu kibanza cyayo ukifuza kukicaramo kubera ko utanyuzwe n'icyo yakugize cyo cyangwa icyo yaguhaye gutunga bishingiye ku irari rya hehe ryo mutima wacu ndasubiramo ubwibone n'ukwimura Imana cyangwa wihagarariye mu kibanza cyayo ukifuza kukicaramo kubera ko utanyuzwe n'icyo yakugize cyo cyangwa n'icyo yaguhaye gutunga bishingiye ku irari ryo mutima wacu simple urugero Satani yagizwe umumarayika ukomeye ariko ntiyanyurwa na position ye aravuga ngo nzaza muri ntebe yanjye nyishire ku musozi hejuru y'abamarayika hanyuma aravuga ngo nzasa n'isumba byose so rero kutanyurwa na position who you are ituma abantu bagira ubwibone ubwibone n'ukuvuga ngo kariya gakobwa karongowe na kanaka kandushiki uriya mwanya ntabwo uyu mwanya ndimo ntumwiriye
wanshira hariye so kushira hariye kumva ntabwo wishimye aho bagushize urashaka kujya aho batagushize nubwo bwibone nuko utishimira position uribo imana yagutoranijemo you are happy to do it ukumva urashaka competing wa mugani kugira ngo ugende uje kwicara mu kibanza kitari cyawe niko satani yabikoze niko no uyu munsi bikorwa buriya ubwibone ni idolatry ubwibone no kwimura imana nuko cyangwa kitwa mara kitwa wowe cyangwa se wera kitwa undi muntu ariko ubwibone no kwimura imana ubwibone no kutemera ku imana ibimana kuko umemeye ko imana ibimana wakwishimira icyo kugiza cyo wayikurura ubwatsi watuza wanashima kuko intambwe uriho hari icyo yakozeho kandi ntabwo wakigejeje hari uhakugejeje number 2 ubutunzi bwo mu isi bushobora kutubera akamana nibyo sibyo ko mutavuga se ni cyangwa nuko mudatuze niyo mpamvu ndavuze ngo ubutunzi bwo mu isi bushobora akamana nibyo sibyo cyangwa nuko mwebwe ntacyo muragira ubutunzi bwo mu isi bushobora kutubera akamana cyangwa bukatugira kuba twebwe ubwacu akamana ikigirwamana kuko twumva dushoboye byose nibyo sibyo ubutunzi n'amafaranga ntabwo bugushyiramo impression ko ushoboye gukora byose you feel like you can do it kumva dushoboye byose tukaba hejuru ya bose bityo tukaba ikizira mu maso y'imana kuko ubutunzi burakubwira ngo kanaka wicaye hariya nuza kuza baramukura mu ntebe kubera uriya arakomeye yitwa Onassis cyangwa yitwa Bill Gates noneho ukumva aromuhungu twaganiraga arambwira ati ngiye kuva navuka sindagira copine akagira inkuru umwana w'umuhungu ati ndavuga felicitation ndabona warakuze neza Olivier Jurishasta arambwira ngo oya nari umukene so ubukene bwari gutuma ntadiraga kuko teni nari mfite urabona hari ibyaha bihenda buriya hari ibyaha bigira bije ukabona umuntu yabaye janti kumbese umutima mwiza ubukene butumye aba janti uwo rero wamwitera akavuga ngo mbega umwana mwiza ntabwo ari umwana mwiza ubukene butumye agwa wambwira abanyarwanda ngo ubuze uko agerageje ate agwa neza so rero ari igihe abantu ukabona amafaranga buriya atanga wumva ufite capacity ndabasetsa hari ahantu nakoraga cyangwa twakoraga kera nkabona abantu baransuzugura bakansuzugura gutyo gusa nkaba oda bakayicurika hanyuma haza kuza comptable mushyashya ufite imbaraga ku mafaranga uwo comptable akora inama mu nama aravuga gutya ngo uhereye munsi nimba umuyobozi wacu Masasu adasinye kuri sheki nanye ngasinyaho nta wundi uzanya gusinya kuri kuko icyo gihe basinya kuri sheki muri desordre uyu yasinyaga hantu uyu agasinya n'uyu agasinya noneho ashyira umuntu avuga ngo uzajya utanga ode y'amafaranga ni Masasu gusa ni njyewe gusa bose hanyuma tugasinya nawe trezorier gusa aravuga ngo yaba adahari akaba ari uvuga nimba vice asinya cyangwa se undi ari gusinya he numva ari oda gusa idakomeye kuva uwo munsi bose baranyubaha yaze mu rushya nshobora kutaboneka gentil sivuye amafaranga afite imbaraga walahi afite imbaraga ubona abantu babaye gentil mbere ko mba chef erega nahera ko nkura nagwambia uzi cyangushije imbaraga z'amafaranga kabona umuntu w'umupapa arakubashye cyane can I get permission to cause kwatasaba uruhushya kera ni ukubera maze kugira control ku mafaranga arumva nyine namuheshe mu gihe ari ku mafaranga kandi ubwo ni impapuro zicapyeho abantu n'ingagi faranga nimba none se si impapuro zicapyeho iki zicapyeho Yesu se se ingagi n'ibitoki ariko ukabona amafaranga
ibimvuga ni byose byo. You see, money can give you amberiki. Umuntu ufite amafaranga hanga muri Kigali ajya gusambanira Dubai. Tasambanira hano Kigali. Agafata agakobwa agatelefona akishyura tike ararara agafata indege undi agafata indege bakavuga ko bagiye gucuruza cyangwa se guhaha akajya Dubai udafite amafaranga atagera muri loge agwa neza rero amafaranga aguha impression ko wajya hose buri umugabo afite amafaranga aziko nta mugore n'umwe wamwangira abazi ko umugore wese ari ikintu so it's like mva kuyatuga shawe yumva nyirije yumva ayayayaya yumva abantu bose ari ntaze ko ari abagore bakijijwe bafite imbaraga bazi ko ntaze ko agaciro k'abantu atari amafaranga aziko yagura bose byose igihe cyose ariko bakundwa agaciro ufite si amafaranga hari akandi gaciro katari amafaranga ufite. Your value is more than money. You are valuable than money. You are valuable more than money. Ntukagurwe nta giciro ufite. Urakomeye. Umugore mwe. Amafaranga atuma umugore yumva ko nta. Nagiye gusengera umwana w'umukobwa ufite imyaka 30 hariya. Nyarutarama afite apartment ye. Hano gutya hari whisky, hano hari whisky, hano gutya arambwira ngo pasta. Every evening I have to take all of this. Because I can't sleep without this. When yaryama atafashe akacupa. Arambwira because, you know, my gross salary is like a 4M. It's a 4M energy. Nagize ngo ni megabat. Now, yambwira ko ahembwa million. Umukobwa wa 30 celibataire 4 million imenshi. Imenshi. Arambwira whenever I want to go to London, I fly. Yashatse kujya London kubera rime tunganya agiye guhaha shopping imyenda ajya London. 30 fite imodoka arahindura fite apartment Nyarutarama yanantumye rega mwene magambo wowe se urabivuga wiki masasu wawe utaravuka narayacuruje. Pastor. You know, my dad used to be a pastor back home. My dad was a pastor, but me, I'm not this church lady. I know Jesus. I've been in Sunday school. Maze ndamubaza. Kuki utarongorwa? Arambwira. This is a huge issue. Because when I saw men around me, they're just little people. You know, when you get somebody to marry you, it has to be somebody who's going to partner, talk about, exchange. And, I mean, this is just, but all the people surrounding me, little people, little mind, no great vision, little mind, little people. I'm a faranga to me with abagabo, little people. But I'm gonna. I tried to get one boyfriend, but he was poor. When we talk about real business, he can't afford to have that. So I make a kid. Why? I'll make it in 10 years back. 10 years of her, I make a kid, because I don't gotta get married. Now I say, oh, Mama Garich. That's the issue. Now we can talk. Pastor, since 2 weeks back, I've spent almost whole time sleepless. I don't sleep.
I felt like strange image come away, my way. And then somebody told me, you have that gift capacity to cast out this stuff. Afite injangwe ingana gutya ifite bije afite imbwa ingana gutya ifite bije n'umuseribateri ahembwa 4M. Noneho agiye gufata ikirahure ngo yiserve whisky yibuka ngo ndi pastor. Excuse me. Excuse me. So gana soda. Urabona hari abantu basara. Sara. Nagize Imana barankura. Hanyuma ndamureba. Ndamubwira sasa ibitotsi byawe ntabwo ivana handi ni Yesu. Fukamanga. Tukizamurije gutya amadayimoni amuvugiramo. Amadayimoni y'Abarabu, amadayimoni y'icyamu. Abo yabanye nabo, abo yasambanye nabo, aba abamuziritse ku masheni maguru, aba amadayimoni amuvugiramo bibikiraka hafi. Arazerega abatizwa hanga kasabonita. Hamaze kubatizwa, yongera yishingira ku mwarabu. Dura muri aeroporo harambira pastor how you doing harambira sorry I'm no longer off at the church but I'm traveling nakwibuka amadayimoni yamuguye nakwibuka umwanya yandiye nakwibuka uburyo namusanze anyereka imyenda yo gutambikira imbere gutandikira ngo yahindi bagira gutya yaguta anyereka imyenda yo kwi so agiye kurongorwa n'umwarabu w'umutunzi Samuel kandi yarasogongeye agakiza yarabatijwe rwose ndibuka Michel anzanira certificat ye uwo mukobwa ariko amafaranga arambwira ngo nawe ntibimushimishije ariko biramuriye ngo kandi Imana ishatse kutubonana arambwira ngo nari nasinye kubera construction nzohereza wagira ngo amafaranga niyo dushaka twebwe ndagushaka umutima wa sinshaka construction n'ubu ngubu yararongoye njye mbwarabu nimba yarapfuye nimba akiriho amafaranga ndangije aho ngaho amasaha ararangiye I don't want to bother you ibaye saa mbiri sinabasengera uyu munsi mutahe uko mumeze mwiyeme mutako gose simba sengera uyu munsi nimba muyakunda mujye kuyashaka cyane nimba mushaka uyu mwami nawe mumushake cyane kandi believe me njya mbwira abantu mbirataho masasu bantu bakomeye iki gihugu ndakomeye kuko icyo abantu bashakaga mu buryo bw'ibyaha nakirano cy'Imana irabimba icyo umuntu yakwirateze human being nimba ari inzu ndayifite etage nyiraramo ariko icyo ndusha abandi benshi nuko kitarimo icyaha ntabwo satana gifiteho ikiganza he can't attack me urumva icyo nicyo murusha imodoka wundi yayitunga iriya modoka niyacashira cyeye nzima umugore wanjye ntabwo umwanzi yamujye ikiganza inzu yanjye kugeza ku cyo ndicyo that's what we want kuko abantu benshi anga batunze byanduye kuko batazi ko hari nibikeye bitungisha they don't know that uzi kubona umuntu agutakaje ubusugi bwawe just for money kandi yo wirinda ari kumukobwa mwiza wakubaka urugo ruzima akakwanduriza ubusa akakwangiriza ubusa kakaba kaburu w'agaciro kandi jo rugushingirwa uri muzima money uze ndasengane ndasenga sengo mutakaze apeti nda y'amafaranga ndasenga sengo ndasenga sendi kwibi ari ikintu umuntu yemeza we ndasengane ndasengane dore ko nigenje ndasengane ndasengane bakundwa bo muri iyi nzu nta muntu n'umwe uzakurikira Imana nemeye utazatunga nta n'umwe
gusa yemere agenda y'Imana imutunganye izamutungishe ari muzima kandi basi nimutabona n'abantu ndebaho basi ndebaho urabona se meze nabi urabona hari kintu urabona hari kintu ntambaye urabona hari kintu mbaye icyo abantu bashaka hanzanga nimba ari ve wit ngira parcelle hanze nimba ari inzu ndayifata nimba ari visa nayigira ndayifite zose ariko urabona ndi muzima ndaguhobera naguhobera nawe ntabwo nabasomosha amafaranga kubera agaciro kandi s'amafaranga agaciro kandi nuko Imana yabahaye mwebwe abapfira n'amaraso ndi wayagura icyo nicyo mbubahira kandi murabizi ko ntasombanisha abantu murabizi uzi impamvu nanjye nari njangwe icyo mfite cyose niwe so icyo kingi turashaka kubahereka kubwo kw'Imana bubaho rekababwire mu misiri imbere tibushaka kumanura ndatitiye mu misiri imbere bitatu bya gatano bya hano baza bafite companies kandi abazabakora ni bake cyane abazabikoresha nibo benshi kandi amafaranga bazabingiza azabateye ubwoba kuko azaba ari mu kiganza cy'Imana gihambaye abazabita biperu bita abapreza bukazi bazaba bake cyane kubera Imana abo ngabo bazabatanga icyacumi cyo kubaka itorero ntabwo igitunga cya construction kigiye kuvaho muzaga murwanira budget na devi kubera Jehova faire ça impamvu rero nuko imitima yanyu izayimaza kwitunganira muri kapamu yo kubaho capable to manage money ibintu mana bari kuya sambiri none nabuze konsenti mbese abisha ya senge ndasengeje se mvuge ryari nirya ibyo nsabye nibyo ndasaba byose amen nsabe ya rusange tumurese dutogote saha senge umuntu tumwese mbapfukamisha se mbahu nanjye none narigenje basi reka duhaguruke dufatare ku bitugu maze cyangwa dufatare babereye umusengerane murebane babereye umusengerane basi sengera mugenzi wawe murebane babirebire umusengerane numve musenga usengera Imana kumugira neza yesenga shakata raboku tukutuku bakateketekete mana gira neza reka mwami mugenzi wanje mukunzi wanje muvane mu inyota yose nirari ryose umurememo inyota y'ijuru n'ibyizira rama fraka shakalebo rama shakaleba ndela buraka bashigiti rap fraka shakata kabaka tekele rama maraka bakata kashakatelenga tikiribo shakata laka bakatelele rama shata kabaka taka shata kate yesu rakoze gutyo mwami inyota nshya inzara nshya bagira amaso y'ijuru rama galanga rebo sharama katelele frasha katalanga rebo shataka le ketelele ya rama shandalama katiki yesu teri nzara n'inyota yo gukiranuka laka baka yesu mwami mugisha wacu abantu bose baraha buri mundo ahindike ubutunzi bwawe bwite nawe ubere ubutunzi bwe bwite bo muri tisha byose muvane mu inyota n'inzara y'ibintu umuhinge mu inyota n'inzara yo gukiranuka kandi umuhumura amaso amenye umugambi wawe kutazamuhana kutazamusiga kutazamurangarana kandi kuri ubutunzi budashira umuhe guhararira ubugingo nyakuri umuherekeze mu rugo umurinde impanuka n'ibindi byose umurinde inkuru mbi amahoro yambanzirize mu rugo urinde umwuka we ubugingo bwe umubiri we ibye nabe
mu izina rya Yesu Kristo umwami. Amen. Murakoze na ha dimanche nejo.